nkuko yabivuze mugenzi wacu ngo yaje bamwirukana ubu ni umubyinnyi wacu wa mbere mwiza abafite energy kandi kindi yaje afite ibyifuzo byinshi pe bana nawe arabisuka yamugire neza icya mbere no kumenya icyo ushaka icya kabiri no kumva ko aba bantu batubona nako turi guchase turi guhimbaza imana ako dukwesheje imibiri yacu ushaka kuba ikintu za pilot bikarangira ibaye umuserver ako nicyo kitugaye dreams gusangiye ikintu cy'ambere nshaka kuba cy'ambere nshaka kuba icyambere mushimwe y'Imana haba ikintu nshaka gukora nshaka kuba umuntu wifuzwa n'Imana kandi nabantu ushimwe n'Imana ubifuzwa nabantu ugarije urubyiruko muri iyi minsi ni ikintu kijyanye n'ibiyobyabwenge n'ubusambanyi ibyo bireze cyane kuko nkanjye natanga nk'ubuhamya hari nk'inshuti tutakiri kumwe bitewe n'ibyo nyine navuyemo nkahindura inzira bakagwa muri iyo nzira ugasanga urudi nyine twabaye amadage kubera ko dukorera Imana ariko nta kibazo reka tuyabe tuzi ko Imana turi gukora leta zadukoze isoni weekend y'umugisha kuri mwebwe mwese mukomeje kurikira gahunda za Isibo TV aho muherereye hose y'amahoro y'Imana akomeze kubana namwe uyu mugoroba tugiye kubana mu kiganiro cyiza rero twateguriwe n'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda ni gahunda yitwa Young Samaritan cyangwa Umusamariya urubyiruko ni imwe muri gahunda niba uri urubyiruko cyangwa mu rugo ufite urubyiruko cyangwa uziranye n'urubyiruko mudakwiye gucikwa bahamagare ahubwo niba hari n'ibyo bari barimo babwire ngo nimuze tugiye kuganira kuri Isibo TV kandi gahunda nziza zifitiye urubyiruko umumaro urumva niba mu rugo wawe ufite urubyiruko nawe iyo gahunda igufitiye umumaro kuko ufite urubyiruko cyangwa abana bari iwawe cyangwa abana bo mu muryango babayeho neza bameze neza n'umutekano mwiza ku muryango wanyu ku gihugu dufite ndetse no ku itorero ry'Imana turaza kuba turi kumwe n'urubyiruko rero rutandukanye turi kumwe nawe n'abakozi baturutse mu muryango wa Bibiliya mu Rwanda ikindi noneho turaza rero kubyina ntimuze kuza gucikwa ariko ibyo byose turaza kubikora mu izina rya Yesu ndi Kristiya abayisenga reka rero manze nakire nabo turi kumwe ubundi babanze badushyire imbere y'Imana nibamara kudushyira imbere y'Imana dufite twinjira mu kiganiro cy'uyu munsi cyiza kuba kiryoshye ndakuraritse ntuze kuza gucikwa banyemerere rero manze mpere ku batumirwa turi kumwe hano muri studio babanze batwibwire duhereye ku muvandimwe turi kumwe hano watangira twibwira murakoze nitwa Serge naturutse mu muryango wa Bibiliya mu Rwanda turaza kubana muri iki kiganiro urakoze cyane murakoze nitwa Irankunda Marie des Anges nanjye naturutse mu muryango wa Bibiliya mu Rwanda urakoze cyane turakwishimiye murakoze cyane nanjye nitwa Emmanuel Ntibarikure naturutse mu muryango wa Bibiliya mu Rwanda murakoze urakoze cyane Imana iduhane umugisha tujye no mu bajene turi kumwe nabo mbona n'ukuntu basa neza mbanze mbakomera amashyi cyane abajene turabakiriye reka duhere ku ufite mikoro nawe yatangire atwibwira yego nanjye amazina yanjye nitwa Mugisha Lambert Mugisha Lambert urakoze cyane nawe twishimiye kubana nawe murakoze cyane nanjye amazina yanjye nitwa Ishimwe Lionel mbarizwa mu muryango wa TLC ni itsinda ribyinira Imana urakoze cyane nawe turakwakiriye murakoze cyane amazina yanjye ni Saint Mico Myiza nanjye mbarizwa mu muryango wa TLC Dancing Family urakoze cyane nawe turakwakiriye urakoze nitwa Elia Daka Bisimbi nanjye mbarizwa mu muryango wa TLC Dancing Family urakoze turakwakiriye murakoze okay sorry bide niyo nkuru nanjye mbarizwa muri TLC urakoze cyane turakwakiriye murakoze amazina nanjye nitwa Celestin Iragwa mbarizwa mu muryango wa TLC Dancing Family urakoze nawe turakwakiriye murakoze nitwa Uwizeye Deborah aba mbarizwa muri TLC Dancing Family okay turakwakiriye nawe murakoze cyane nitwa Upendo Victor mbarizwa muri TLC Dancing Family Victor turakwakiriye urakoze turakwakiriye
Yego, nawe turakwakiriye. Murakoze, nitwa Innocent Nshuti, nanjye nkaba mbarizwa muri TLC Dancing Family. Urakoze cyane, turakwakire n'abandi bajene bari hano muri studio, benshi mutaza kubona muri kamera, ariko nabo bari hano, barimo Yves muri TLC, barimo Mugisha Jonathan n'abandi benshi, mwese turabakiriye. Reka rero Victoire bambwiye ngo niwe pasiteri ngo arasenga abadayimoni bagahunga, reka banza dushyire imbere Imana ngo ikiganiro tugiye kubanamo kize kugenda neza. Nyuma ye turaza guhita rero tubabwira iki kiganiro cyitwa Young Samaritan cyangwa Umusamariya w'urubyiruko kimeze gute. Umusamariya w'urubyiruko ninde cyangwa ni muntu ki? Reka Victoire amza dushyira imbere y'Imana. Nakoze ninde gusenga amagana aho kutsuke data mwiza mushimiye kuri Imana kandi ubana natwe, mushimiye ko turinze mu nzira twanyuzemo tugera hano, mushimiye ko umeze no kuturinda mwana data mwiza. Rero nubwo waturinze ari byinshi twakoze bitaguhesha icyubahiro, turakwinginze ngo tubabarire mwami, twezereze ubugingo. Atatukurajije iki kiganiro, reka kibe icy'umumaro, kigire icyo kimara mu buzima bwacu nk'urubyiruko ndetse no mu bakivuga nabo, like kigire icyo kibimpuruga kugeraho ndetse n'abakibuze kigire icyo kibahindurira mu buzima. Ushimiye kubyemeye kandi ukoze mu izina rya Yesu, amen. Mani muhe umugisha. Yego, murakoze cyane. Twakira umukozi w'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda, gahunda yitwa Young Samaritan. Ariko uyu munsi muri Young Samaritan tugiye kureba insanganyamatsiko cyangwa topic uyu munsi iraza kuba ari iyitwa peer pressure. Tugiye kuganira kuri peer pressure, ubundi tuze no kugira wa mwanya wo having a fun, tubyinire Imana. Urakaza neza, dusobanurire ino gahunda. Turabakiriye muri studio za Isibo TV. Nkuko nababwiye, twaturutse mu muryango wa Bibiliya mu Rwanda. Umuryango wa Bibiliya mu Rwanda rero akaba ari umuryango ugamije kugeza Bibiliya ku baturarwanda bose, cyane cyane abantu bari mu gihugu cyose mu rurimi bumva, hanyuma tukayogezaho mu ngano umuntu abasha gusoma, cyangwa se nduvuga ngo dufite ingano nini, ingano ntoya, hanyuma Bibiliya ikaza ari mu rurimi nanone umuntu abasha kumva neza kandi ku giciro cyoroshye. Si ibyo gusa rero, umuryango wa Bibiliya mu Rwanda tugira n'izindi gahunda zigamije kuvugira Bibiliya kugira ngo Bibiliya ibashe kugirira umumaro abantu bayikoresha. Niyo mpamvu rero muri izo gahunda zivugira Bibiliya dufitemo n'iyi gahunda yitwa Umusamariya w'urubyiruko. Iyi gahunda y'Umusamariya w'urubyiruko rero ni gahunda igamije gufasha urubyiruko ruri hagati y'imyaka 14 kugeza ku myaka 20. Hanyuma rero iyi gahunda ikaba igamije gufasha urubyiruko. Ikintu cya mbere muri gahunda zacu ni ukugira ngo dufashe urubyiruko kubasha gutegura ejo hazaza habo mu buryo bwiza kandi bubanogeye, mu buryo buzagira icyo bagezaho. Ikindi nanone ni ukugira ngo tufashe urubyiruko kubaha amakuru ku bijyanye n'imikurire yabo, tubaha amakuru ku bijyanye n'uburyo umubiri yabo ihindagurika, kubaha amakuru ku bijyanye n'uburyo bwo kwita ku bantu bafite ubumuga, hari ukuntu abantu bafite ubumuga basigaye usanga kandi nabo bafite imibiri nk'iyacu, bakaba nabo batekereza nkatwe ariko tukabaheza. Tugamije rero kugira ngo dufashe urubyiruko narwo rumenye amakuru ko hari abantu basigaye bafite ubumuga kandi nabo bagomba guhabwa agaciro. Ikindi nanone ni ukugira ngo dufashe urubyiruko babashe kumenya gufata icyemezo cyiza kandi kizagira ahantu kibageza mu nzira y'inzitane baba barimo, mu bibazo baba bafite, babashe kumenya uburyo bwo gufata icyemezo. Hanyuma ikindi nanone muri ino gahunda ni ukugira ngo twigishe ababyeyi, abarezi n'abandi bantu bose bafite inshingano zo gufasha urubyiruko kugira ngo barube hafi, barwiteho, kugira ngo ejo hazaza bamenye ko hari mu biganza byabo. Niyo mpamvu rero no muri iki kiganiro tuba twifuza ko ababyeyi badukurikira, abarimu badukurikira, n'abandi bantu bose bafiteho inshingano mu gufasha urubyiruko kugira ngo nabo bamenye ko urubyiruko ruri mu nshingano zabo. Niyo mpamvu rero twifuje ko n'iki kiganiro cyaca kuri televiziyo kugira ngo dukangure n'urundi rubyiruko, kuko iyo dukoze ibiganiro mu matsinda matoya mu karere kanaka, mu kigo cy'ishuri kiniki, usanga amakuru yageze kuri icyo kigo gusa ariko atageze ku gihugu cyose. Ariko iyo ikiganiro giciye kuri televiziyo nk'uku nguku, igihugu cyose kiragikurikira, kandi niyo giciye ku bundi buryo bw'ikoranabuhanga umuntu arongera akakurikira akareba uburyo cya kiganiro cyamufasha, uburyo cyamufasha kumenya gufata icyemezo, uburyo cyamufasha mu kumenya gutegura ejo hazaza, bikaba byagira aho bimugeza. Niyo mpamvu rero twicaye hano muri iki kiganiro
kandi turarikira n'abantu kugira ngo bajye bagikurikira cyane. Ntago ari ubugusa tugiye kugikurikirana, tuzongera tugaruke n'izindi nshuro nyinshi. Ubwo rero ndararikira abantu bose kugira ngo tanone. Wow, urakoze cyane. Nuko Imana irarebona ko urubyiruko rw'u Rwanda rukwiye kubaho neza, bakagira ubumenyi buhagije kugira ngo bashe gufata imyanzuro n'ibyemezo bizabagirira akamaro ejo bundi, bakavamo abayobozi beza b'igihugu, bakavamo abayobozi beza b'amatorero, ndetse bakaba abantu bafitiye umumaro imiryango yabo. Niyo mpamvu ndabona Victoire ukuntu arimo areba, ameze nk'umuntu uri mutekereza ngo eh, abantu nasize mbwiye mu rugo bari kundeba. Okay. Buri wese tugiye kubaha amahirwe, ndabizi ubu n'ubutaha mu rugo abantu barakubwira ngo nakubonye kuri televiziyo, ngo nakubonye, ngo kandi ntabwo yigeze nsuhuza. Ngaho buri wese afate mikoro asuhuze inshuti ziwe ebyiri. Duhere. Ladies first. Okay, duhere ku mukobwa. Hari uwisa celebrating aho ngaho wicara. Ngaho suhuza inshuti zawe ebyiri, ariko abantu uzi b'inshuti urabizi muri ino minsi hari agasirenge, urumva ngo ndashima Imana n'abantu bake. Mu nshuti usuhuzemo inshuti nkeya ebyiri. Wa wundi kutinye kumuvuga. Okay, urakoze cyane. Ubu ngubu ugukurikiyeho. Urakoze. Nanjye ndabanza gusuhuza ababyeyi banjye nanabashimira. Imana ibahe umugisha aho bari. Inshuti zanjye nsuhuza, ndasuhuza Alan ndetse na Shema Valentin. Imana ibahe umugisha. Urakoze cyane. Mfite ikibazo cy'amatsiko. Abo babiri kubera iki ari buhisemo mu nshuti zawe zose? Okay, ni abantu twiganye kuva muri kera, kuva secondary olevo, n'ubu turakiganye, n'urumva ko bagiye bamba hafi, bagiye bakuba hafi, nicyo cyatumye bahitamo nk'inshuti. Okay, kigisha gusenga, ni abantu bakunda gusenga cyane. Ni abantu bakunda gusenga cyane. Okay, twakire n'uwo nguwo. Murakoze. Utabanje gusuhuza ababyeyi, sinzi umuntu bagukingirana ntago batahuye uyu munsi. Ndasuhuza ababyeyi n'inshuti zanjye, ndasuhuza Kevin. Witwa Sami, ni petit frère. Okay. Nakunda gukora umurimo w'Imana, ubu yagiye gutarama ariko ndamusuhuza. Azakireba nikigarukaho no kuri social media, araza kukireba. Kubera iki usuhuje Kevin? Sizi tugira amatsiko, wumvise abantu bose batavuga ngo aha, Kevin ni inshuti yanjye. Twabaye inshuti 2010 kugeza n'ubu ngubu, ni umuntu mba hafi cyane mu bintu byose. Okay, urakoze cyane. Mikoro yegere no ku wundi. Murakoze. Ndasuhuza bwa mbere ababyeyi banjye, mama, papa n'abavandimwe banjye. Ndasuhuza inshuti zanjye ebyiri, Papio, ndanasuhuza wa Bank. Umutima muriho cyane. N'abandi bantu bose bitabiriye ubutumire bwanjye, nshobora kuba ntazi ko bakurikiye, ndabasuhuje mwese. Okay, murakoze cyane. Murakoze. Ndasuhuza mama wanjye, nasuhuza na bakwe banjye na Ella. Okay, urakoze cyane. Nabo arabasuhuza. Yego, undi ufite mikoro nawe tumukomerezeho. Murakoze cyane. Nawe ndasuhuza ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye nasize mu rugo. Ndasuhuza Frank na Germain Wase, aho bari nyine bumve yuko mbasuhuje nyine. Urakoze cyane. Yego, urakoze cyane. N'undi nawe. Murakoze cyane. Wiyegereze mikoro. Ndasuhuza mama wanjye na papa, nkasuhuza na anti ari izi and n'abavandimwe bose. Ngira abavandimwe benshi muri rusange ndabasuhuje aho bari. Inshuti zanjye ndasuhuza Gahima, Didier, Birasa, Kareb,
Yeah, Ariete, Ornella, ni benshi. Abo babiri batondetse ku mwanya wa mbere, kubera iki baje ku mwanya wa mbere? Uwitwa Birasa Karibu we twarabanye cyane nyiga I Butare muri universite ari umuntu mubana ahantu hose mugendana ya no mu nzu mubana so urumva ni inshuti magara. Okay. Na Gahima Didier nawe nuko nguko nyine ni umuvandimwe twiganye. So niyo mpamvu nabo mbasuhuje. Urakoze cyane micro igere ku rungu. Yanjye nta muntu nigeze nunguza ngo hari ikiganiro ndajya ndaza gukora ariko ndabizi ko abenshi bari kundeba nyagiraga ngo mbatungure. Yes, nangire kamere kuri famiye yanjye umuryango wose papa mama na barumuna banjye bose n'inshuti zanjye zerereye I Rubavu Gisenyi ndasuhuza umukobwa bita Benita ari kundeba. Nundi bita Baro ahantu uri nyine wumve ko nawe nkusuhuje cyane. Okay. Urakoze cyane. Tugiye kuri Victoire, arya Victoire ni wewe warugezweho. None ujye utubwira n'igitumye abo izo nshuti ari zo hisemo ebyiri kuri Victoire micro igere kuri Victoire. Yego, Victoire ubwo ngo nabandi bakurikiyeho. Victoire ngaho nawe ni karibu. Murakoze ndetse gatuze mbere na mbere ndasuhuza mama wanjye na papa wanjye ndongera gusuhuza abavandimwe banjye especially umuryango wa Grand Frere papa Randa mama Randa bumve ko mbasuhuje ndasuhuza these three guys actually you gave us two but I'm taking three so it's okay. Ndasuhuza Richard. Ya ndasuhuza Richard. Ni musaza w' umugore wacu. Ndavuga umugore wa Grand Frere. Kwatiriwe yatumenye imyaka yawe. Oya, nyine urumva umugore wa Grand Frere ari umugore wacu. So, ni musaza w' umugore wacu. Twarabanye mu buzima bwose, ino bwa buri munsi. Historia yanjye niye bimeze nkaho bisa. Ndongera gusuhuza Irene. Nawe twabanye guhera kera kuva muri primaire. Ya. Ndasuhuza n'undi bita Christian. Twabanye kuva senior 6. And you know, okay, sinayisoje kera gusa nyine that guy was good to me. So nawe ndamusuhuza. I think that is it. Okay, tarare kuri micro ibintu bitatu izo nshuti zawe uzikundira. Richard. Yeah, he's my brother. Ikindi ni yeah, ni wa muntu ikintu cyose ngiye gukora cyora kumugisha inama akanci intege. Ariko iyo turi kumwe nci intege gusa iyo tugeze hanze niwe muntu nizera akamvuga neza pe ni inshuti nziza ndumva bimeze ukuntu kubivuga ariko nibyo. Irene dufite story z'ubuzima zisa kandi twaranakuranye yabaye inshuti yanjye kuva kera twarashwanye turangira ibintu bimeze gutyo ya hanyuma Christian nitwigeye dushwana kuko aritonda cyane ntabwo ibyo twari gushwana so gusa n'umuntu wangiraga inama nzima mu buzima pe niwe muntu tungana nabona gufite ubwenge bwinshi cyane. Yego, urakoze cyane. Micro igere kuri mushiki wacu. Princess 0026 easy. Nasuza komu da bushya ni mami wa Jinana
nsuza umukobwa wanjye twa Deborah nawe wabashije kuza mwenda gusuza nsuza n'inshuti yanjye turi kumwe na witwa Wade. He's my guy. Okay, niki cyatumye uhitamo nk'inshuti yawe? Cya mbere Wade. Niyo ndebye gusaraseka. Much vibes. Uje vibe, n'inshuti nziza. Princess Wade. Ntabwo wabona ikintu nyine wavuga umusobanuro. Okay, urakoze cyane. Ako kantu k'inshuti nziza turaza kureba definition y'inshuti nziza. Reka micro igere ku wundi. Murakoze. Anje ndabanza gushimira no gusuza ababyeyi banjye, mama na papa, kandi basuje cyane. Cyane cyane mama wanjye kuko niyo nshuti ya mbere ngira iruta izindi zose. Nange ndongeye ndamusuje cyane. N'abavandimwe banjye aho bari, bashiki banjye, na mukuru wanjye uri hari inyuma ya kamera, nange ndamusuje cyane, even grand frère. Ndongeye no gusuza bamwe mu banyamuryango ba TRC tutabashije kuzana hano, bari mu rugo. Hari n'abari tayarinze bashaje, Jenny, Patience, benshi cyane, ndabasuhuje cyane. Ongera no gusuhuza n'inshuti zanjye, nazo dufatikanyije gukora umurimo w'Imana, hari uwitwa Brave, akorera umurimo w'Imana muri Azafu yo mu Gatenga, hari n'uwitwa Mugisha Josue, nawe akorera umurimo w'Imana kuri Methodiste y'i Gikondo, ndabasuhuje cyane. Okay, abo babiri ni iki cyatumye uhitamo ko baba inshuti zawe? Actually urumva n'undi dukorana umurimo w'Imana umwe, urebye ahanini ubuzima bwacu nk'aho ari bumwe, turi kumwe mu rusengero, turi kumwe no hanze, ubuzima bwacu bwose ni bumwe, niyo mpamvu twisanze turi inshuti cyane ko dusangiye n'umurimo niho twahuriye cyane. Okay, urakoze cyane. Murakoze. Nanjye ndabanza gusuhuza famiye, umuryango, ababyeyi, bakuru banjye. Ndasuhuza nanone abantu duhurira mu murimo w'Imana mu buryo butandukanye b'urubyiruko cyane cyane baririmba, ababyina, ndabasuhuje nabo. Ku nshuti z'umwihariko ndasuhuza twin wanjye Deborah, ndasuhuza Elisha Guy, ndasuhuza n'umubest friend wanjye yitwa Green. Okay, niki cyatumye uhitamo izo nshuti cyangwa wagendeye kuki? Deborah ni umuntu twabanye mu buzima bwa high school, twakujya mu murimo w'Imana 2014 kugeza n'uyu munsi turacyari close cyane, angira inama ya n'inshuti yanjye ku buryo nyine n'abantu bajya batureba bakagira ngo turi impanga. Elisha nawe twahuriye muri high school twariganaga, tuza gukomezanya nyuma mu buzima busanzwe, ngira inama zo gutera imbere mu buzima, agira ibitekerezo byinshi byatari bivamo inyungu cyane. Green, ni umu best friend tutamaranye igihe kinini cyane, ariko uburyo turi aba best friends biri nyine wagira ngo bimaze igihe kinini cyane. Nawe angira inama kandi muri imyaka myinshi tukaganira tugahana ibitekerezo. Ya, atuma nishimye. Okay, thank you. Is she a girl? Yeah, she is. Okay. Murakoze cyane bw'inshuti zanyu, ndizera ko rero zitaza kuza kubarakarira, ariko twumvise ko mwese mufite n'inshuti. Ni byiza cyane kugira inshuti zibakunda, mumaranye igihe, muhurira mu murimo w'Imana, babandi babaca intege n'ibindi byinshi cyane. Reka twakire Serge rero. Serge, nice, ufite inshuti uvuga hano abantu batabanga ngo ehe. Murakoze. Iyo tuba tuzina cyane buriya nanjye hariyo nari kuvuga bakamenya impamvu, ariko buriya ubutaha ninza nanjye nzaza nazitekerejeho nanjye nzibabwire. Okay, urakoze cyane. Ku nshuti zabo wumvise, se umunsi tugiye kuganira kuri peer pressure, nabyo byatumye tubaza kiriya kibazo, twumve inshuti zabo n'abo bagendana, abo bigana, abo basengana, twumve banabigenza gute bagiye guhitamo inshuti. Abenshi nuzavuga ngo ni umuntu tubana mu buzima bwa buri munsi, unyumva, ungira inama, ni umuntu ufite ibitekerezo, urumva ngo nubwo muruta ariko angira inama, afite ibitekerezo. Yego, buriya bwoko bw'inshuti bafite wabwumvise gute? Bafite inshuti nziza. Noneho tunadusobanurira peer pressure tugiye kuganiraho, ugitwinjizemo.
byangora kuvuga nimba ari inshuti nziza cyangwa mbi kuko ntango nzizi ariko ndabizi neza ko mu mitima yabo barabizi nimba ari inshuti nziza cyangwa mbi yego ariko ni byiza ku muntu wari we wese yaba umusaza yaba umukecuru yaba umwana muto buriya n'utubebe buriya natwe tubira tugira inshuti buriya harimo umuntu uterura akana gato yakakarira akamwanga hakaba n'uwo gategera muko kandi buri muntu wese ahava akagera agomba kuba afite inshuti no muri bibiliya Yesu yari afite ngo umwigishwa yakundaga cyane yari afite inshuti rero kugira inshuti mu buzima ni ikintu cy'ingenzi utanazifite ahubwo cyaba ari ikibazo byabyiza ukagira za zindi mbi kugira ngo ntugire inshuti ko buriya zibaye mbi ukaba inshuti nziza wazihindura rero reka nabonereho kubasobanurira peer pressure peer pressure tubishyize mu magambo y'ikinyarwanda ni igitutu cy'urungano cyangwa navuga cya society ubamo sibyo nk'abanyeshuri bafite uburyo babaho bagira buri yo kuri abicaye bashobora kugira ijambo bavuga twese ntiturisobanukirwe kandi ukabona bamaze gukomeza ndyumva baravuga nk'umuntu ngo this is my guy urumva bo bahita bamenya what the type of the guy that person should be sibyo for us we might not understand the kind of guy they are talking about sibyo ngo mvuze ngo this is my guy you will understand what kind of guy you are to me sibyo nabo bafite ubwabo bumvikana bitewe na society buriya tubishyize mu ishusho ngari navuga ko no kuba byonyine turi abanyarwanda dufite iyo peer pressure yo kuba turi abanyarwanda dufite umuco dusangiye uzasanga hari ikintu abanyarwanda bose duhuriyeho twese turabizi ko abanyarwanda aho tuba tukajya dukunda muzehe wacu aho biva bikagera that's it nayo ni peer pressure sibyo ko namukunze n'undi aramukunda amvuga ibyiza bye n'undi yongereho rero peer pressure ni cya gitutu gihindura behaviors zacu gishobora kuba negative cyangwa positive hari icyo bavuze ngo ni ikigare iyo bavuze ikigare umuntu ashobora kuhita yumva ko ari ikintu kiri negative cyangwa kibi ababyeyi akenshi ndacyari urubyiruko nubwo ntari muri ya myaka bavuze ya 20 turi kureba ariko ikigare nk'iyo umubyeyi ambwiye ngo ikigare ugendamo mita numva ari nk'aho ambwiye ati bariya abantu no rekera kugendana nabo ariko ndagiye mbabwire ko peer pressure can be negative or positive. I'll give you an example. Iyo tuvuze kuri peer pressure being positive ku ishuri hari ya group uje usanga twagega tubita ngo ni bagakaye ugasanga bo all they think about nukwiga ariga cyane meze nk'uwatumwe na kare bafite team yabo barabyutsanya mu gitondo cy'akare nibo bava mu ishuri batinze they share that force sibyo iyo umwe atinze kubyuka undajya kumubyutsa devoir ugasanga n'uburyo bumvamo ibintu burasa information umwe yaguha ugyuka yibaza ndaguha n'ubundi datandukanye nayo sibyo iyo navuga ko ari something positive ubundi buryo bishobora kuba positive urubyiruko rwacu ruri hano rufite peer pressure nziza batubwiye ko bahurira mu murimo w'Imana sibyo byonyine iyo peer pressure kuba bahura bose bagiye gukora umurimo w'Imana kambivuge muri terme zabo hari vibe be creating sibyo hari n'ishusho bazi neza ko abantu bagomba kubabonamo nimba babizi ko n'umwana uhora na pasteli n'umwana yirirwa mu rusengero hari na expectations azi neza ko society mukeneye sibyo that's being positive peer pressure ishobora no kuba limite ku muryango uko mu rugo papa na mama bitwara ku bana uko abana bitwara ku babyeyi bishobora ku influence uko umwana atekereza goals ze mu buzima sibyo nk'abana b'abahungu nimba kuza akabona papa ahora kubita mama akenshi akura yumva ko defense mechanism y'umugabo ari ugukubita umugore ariko iyo bukuriye nko muri ya famiye isenga umwana akura nawe yumva ko gusenga biba umuco muri we noneho ariko peer pressure ashobora no kuba negative
ndabaho urugero harimo abana benshi cyane ba joining amashuri bakiga muri mu ma boarding sections bakagerayo bagahurayo n'abana bafite imico itandukanye uyu munsi hano dufite abana bakiri muri high school sibyo numvisha harimo n'abari university ariko baracyari high school hari imico wenda bari mu kigo cya gikristo hari independence batari babona bazabona bamwe bari muri A6 bagiye kubona independence bagatangira kujya kuri university bakagira amasomo ya nijoro bagataha amasaha bashakiye bamwe muri bo mu rugo bazahita babaha imfunguzo zo mu rugo abe yataha igihe cyose ashakiye akingure ahura n'indi team nayo ifite independence ugasanga aramubwiye atako se uyu munsi nituva ku ishuri hari birthday bajya no mu house party buriya barayazi ugasanga babatumiye mu house party mbere wenda yari afite isaha atahiraho ari so conscious about it ariko kuko yagiye wenda university cyangwa kuko yabonye iyo independence cyangwa se kuko yanananiranye akanga akabiforusa independence akayibona asiga ataha isaha ashakiye asiga abana n'urungano noneho kwako we afite iyo independence arashaka ko naba na rwa rubyiruko ruri hafi ye ruhura naya rugira ya independence ariho be influence each other so peer pressure can be either negative o positive bitewe n'amahitamo ukoze yego urakoze cyane reka Emmanuel ndetse na Marie Desange nabo batubwire mu ncamake peer pressure n'iki twasigarana hari indirimbo iri guhitinga no mu minsi yashize abajene murayizi hari umuntu z'indirimbo itwa peer pressure nagira ufata mikro abanza tubwire peer pressure muri iyo ndirimbo n'iki kintu yumvisemo Okay, Green, niki umuze muri peer pressure? Ibintu bya church ntimubyemera. No, uvuze gutya mitamenya ko turi kuvuga imwe. Ndibaza ko turi kuvuga niyo boss ko twese, right? Yeah. Amagambo atatu wakuye mu cyangwa ikintu ibintu bitatu wakuye muri ya ndirimbo ni ibihe? Bavuga ko peer pressure, avuga ati buriya peer pressure ntumbeshya ko bambona uzanyoreka. So nukuvuga ko nyine ndumva ko abari kuvuga kuri iriya negative side ya peer pressure yibaza nimba koko ibyo bamukoresha ari byo akwiriye kuba akora atari bizamujyana mu bintu bibi okay harya ngo peer pressure yibimugenza gute bimunywesha amayoga sibyo harya ikindi niki ha micro mushiki wacu atubwire harya ibindi niki Okay, reka Emmanuel ndumva peer pressure dutangiye kujya dusobanukirwaho gake reka agira icyo atwongereraho nanone kuri peer pressure ndetse na Desange none iyo ndirimbo babavuga ngo amayoga unywesha sinzi n'ibindi ngo bizanyica ngo cyangwa bihuriremo noneho ngo abiwe bagendana abajama biwe ngo ibintu bya church nta kubyikoze ntago bajya muri church niyo Bosco arimbye gitwa peer pressure numvise bayizi ni byiza ahubwo nagira ngo mbanze mbabaze ese mwebwe aho muba mujye mubona hari peer pressure ihari reka banze batubwire aho muba mubona hari peer pressure or negative or positive ese murayibona reka banze batubwire nta kibazo reka twakiremo nka batatu batubwire yego ndabona Rambert afite micro Rambert utubwire nundi ukwegereye dufatana mushiki wacu umwe kugira ngo hazemo Jenda. Yego peer pressure irahari ariko reka njye kuri side ya iri negative cyane cyane ubusanga nk'umusore muri quartier byitwa Kongo atwika cyangwa se ari umusore nyine umeze neza ari wa musore nyine uba ufite umukobwa agendana nawe uzwiho nyine kuba atwika muri quartier azwi bo ariko icyo ngiye kuvuga kuri ibyo ngibyo usanga nk'utamufite baba mushyiraho igitutu ati uri fake G na kuki udashaka umukobwa kuba udafite umukobwa mugendana udafite girlfriend ubona bitakubangamiye so nyine usanga muri karitsiye umusore udafite umukobwa cyangwa se umukobwa bakundana baba mushyiraho igitutu cyane cyuko kuba ari single atari byiza
ibyo ngibyo nibyo ngiye ibyo nibyo nkunda kubona muri karitsiye ngiye. Yego, urakoze cyane Emma. Wanyemereye nkahita mbaza ikindi kibazo Lamberto, haba hari ingaruka icyo kigare cyangwa iyo peer pressure yigeze imugeraho? Uduhe nka témoignage ntoki. Yes. Kuri njyewe ndavugisha ukuri, turi muri Holy Room mu byibuke nubwo ari Young Samaritan, turacyari muri Holy Room, Imana n'abamarayika barakureba. Ndavugisha ukuri, akenshi iyo wabikubwiye wumva koko ko ibyo bakubwiye ari ukuri, ukwiye kugira girlfriend, ukwiye kugira nyine nawe kuri side ya nyayo, uba wumva bakubwiza ukuri. Kuko urareba ukabona ikigero urimo, imyaka uri mu myaka nyine ikwemera kuba wakundana n'umukobwa, cyangwa se itanakwemera kuba wakundana n'umukobwa, ariko nyine ukumva ibyo bakubwira n'ibyo bagushinja by'uko udafite girlfriend ari ukuri. Bigeze babikubwira witwaye gute? Mbo, kuri njyewe bitewe n'uko buriya umuntu afashwa no gusenga, bitewe n'uko njye nsenga, ngira ukuntu mpitamo n'umutima wanjye, ariko akantu akazamo n'akantu ko kumva ko ibyo wambwira ari ukuri nako kakazamo, ariko umwuka ukaganza ako kantu nyine bigatuma nyine fata decision yanjye yo guhitamo uko njye umutima wanjye ushaka. Urakoze cyane. Reka mushiki wacu w'umukire wambaye amafaranga ku maso, nawe duhite tumugeraho mumumpere micro. Ema, umuse ko Lamberto n'ubu baracyahura nabo babimubwira nako kantu kakazamo, ariko mwuka wera akaba ari gukora. Reka mushiki wacu nawe tubwire, rero hatuye hari peer pressure ujye ubona cyangwa ibigare, noneho tubwire niba warigeze uhura na peer pressure, ingaruka zayo. You know, a simple question twabajije aho utuye, hari peer pressure wigeze uhura nayo cyangwa ihari? Nyine okay, ntabwo nzi ikinyarwanda neza cyane, niyo mpamvu. Okay, you can use English, it's okay. So nyine you find behaviors of your friends are different from yours, ugashaka kuzikurikirana. Either if my friend is acting weird, I love it, nanjye numva ndabishatse. Nimba ari umusitari nk'uko yabivuze, of course nanjye nzashaka kugenda nawe, ariko actually iyo ukunze ikintu of course uragikurikira, iyo ubonye ari cyiza turagikurikira. So ukuntu turi hano twakurikiye umurimo w'Imana, so twabonye ari ibintu byiza turabikurikirana. Okay, wowe niyo peer pressure yawe, abo ngabo muri kumwe mu murimo w'Imana. Twakire undi umwe, reka Victoire mwegeranye atubwire aho atuye, haba cyangwa ahatuye, ahasengera, aho yigira, haba hari peer pressure yigeze abona, noneho n'ingaruka byamugizeho. Ko ashobora kuba ari uyobora ikigare ko ndimo mubona. Ukuntu mu musetse n'uyobora kuru yanyu namubonye. Oya, ntabwo ari njye. Agari nge actually ahantu mba even the press is peer pressure nge mbi gikondo igikondo akenshi bakunda kubavuga nabi abantu bamwe ku bantu tunganya imyaka yavuga ko abantu baho n'abana baho bangiritse. Yeah, actually it's the peer pressure thing, cause niba nyina abantu babonera like I don't know babonera ku
kuba abantu barenze mu kunywa ibiyobyabwenge ibintu nk'ibyo. So nicyo cyita cy'influencing abandi bantu bari mu rubyiruko hariya kujya muri ibyo biyobyabwenge. And gusa nibivuze ko atariyo n'abasenga, ariyo n'abasenga nkatwe. Ngiye ikintu cyanzanye mu rusengero actually ni peer pressure, as they said. Inshuti zanjye zose, okay, nari mfite inshuti, this guy David n'undi bita Samuel, twakundaga kugenda n'abakambwira ngo bagiye practice nabavamo nkigendera, and then later nza kuba joininga ngo tujyane practice, ngezeyo baranyirukana. Ako nyuma ko nakomeje guhatiriza byaje gukunda. So that's the effect the peer pressure had on me. Okay, urakoze cyane. Ikibazo Emmanuel yarabajije rero kirasubijwe, mvuze ko hari peer pressure aho batuye naho biga naho basengera. Umvise n'ingaruka nkarambye cyangwa ngati umuntu ugeze mu kigero nk'icyawe nta girlfriend ufite, uriya nawe yarabajoininze mu bijyanye no gusenga. Reka na Desange nawe agire icyo atubwira kuri peer pressure cyangwa ikibazo ashaka kutubaza biremewe. Murakoze. Nkuko mwatangiye mu bivuga abagenzi banjye, peer pressure ubundi aba ari ikigare nkuko babivuze, kiba cyiza cyangwa ikigare kikaba kibi. Nk'urugero nk'abana imbere y'ababyeyi, abana bashobora kugira ikigare kibi bitewe n'ababyeyi cyangwa cyiza nanone bitewe n'ababyeyi. Urugero akenshi iyo umubyeyi atagize inshuti abana ngo abiyegereze, akenshi usanga ubucuti babukura kuri bagenzi babo. Iyo abana bakiri bato ntibabona uburenganzira bwo kwisanzura ku babyeyi babo, akenshi hava kwitwara nabi kw'abana, ngira ngo nabo barabizi. Ingero nyinshi twagiye tuzibona kandi zigenda zigaragara, umwana ukumva aje akubwira ati ashaka nko kukwegera ukamuhutaza, ushaka kumubwira, ashaka nko kukubaza ikibazo ati se iki niki bigenda bite mu myororokere, mu mibereho ye n'abandi. Ugasanga nk'ababyeyi ba kera cyangwa se ab'iki gihe baratandukanye, hari ababwiza abana babo ukuri, hari n'abatababwiza ukuri. Ugasanga rero abana bagiye gushakira ukuri muri bagenzi babo. Nkuko hari umwana watangiye yivuga ati njyewe ndashimira mama kandi ndamusuhuza kuko ndamukunda cyane, ahisemo umubyeyi we w'umumama, kuki atahisemo umubyeyi w'umupapa? Ni ukuvuga ngo harimo itandukaniro hagati yabo yababonyemo. Ngira ngo ntabwo aho ngaho ntandukiriye. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko yiyumva imbere ya mama we siko yumva imbere ya mushiki we, ya mukuru we cyangwa se ya papa we. N'ahandi rero aho bagenda babana n'abanyeshuri n'abandi babana, aho basengera, twagize amahirwe tubona urubyiruko rusenga. Ushobora kugenda ukahura n'undi rubyiruko rudasenga bitewe n'impamvu runaka, ntibabitojwe n'ababyeyi babo, kubera iwabo haba amakimbirane, hahora amakimbirane, intonganya. Umwana ugeze mu rugo rurimo intonganya, amakimbirane no gusenga yumva Imana itariho, sibyo? Yumva ntacyo bimumariye. Ni ukuvuga ngo rero akenshi imyitwarire mibi y'abana akenshi ituruka mu muryango. Simvuze ko ari hose umwana arivukira, ushobora kubarera neza ukabaha uburere bwiza nk'uko ubyiyumvamo nk'umubyeyi, ariko yagera hanze bakakurusha ingufu bagenzi be, bakamutwara bakamujyana mu kigare kibi atari cyo nk'umubyeyi wifuzaga. Yego, urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Iyo umuntu arimo aganira n'abajene ntabwo ibiganiro bigomba kurambirana, si byo? Tugiye rero guhita twinjira no muri ya session. Tugiye kurya show. Turye show mu izina rya Yesu. Okay. Murakoze cyane bose ngo amen. Reka ku buhanga bw'ibyuma badufashe. Turipanga gute cyangwa nibashyiramo buri wese arabyina uko umwuka muyobora?
muri ipanga. Okay, yego muhaguruke nta kibazo muhanze mwipange. Tugiye kubanza TRC babanze batuyobore mwitegure cyane twihute muhanze mutuyobore. Ubu none turagaruka mu mwanya duhita tureba twabonye ko hari negative peer pressure na positive peer pressure. Turebe none n'ukuntu umuntu Serge ukuntu umuntu ashobora kuba yahitamo noneho ikigare cyiza cyangwa peer pressure nziza cyangwa ni ibiki biranga cyangwa umuntu yagenderaho agiye guhitamo noneho peer pressure cyangwa abo bagendana ibyo turaza tubireba reka babe bitegura rero muri TRC mugire vuba nk'abajene ubundi rero mubanze muhite mutuyobora Serge niki kintu wumvise mu biganiro batugejejeho bano bajene icya mbere nakunze nuko ari timu y'urubyiruko isenga yamenye imana buriya byonyine kumenya imana ku rubyiruko ni intambwe ya mbere yo guhitamo y'amahitamo meza kuko ibyo ari byo byose baza amategeko icumi y'imana nkuko yanditse muri bible iyo bayakurikije rero buriya urubyiruko ruzi imana rugira karakteri ebyiri hari personal character yabo yo mu buzima busanzwe ariko bakagira nicyo nakita Jesus like characters yego rero byonyine kuba baramenye imana ndumva ni inzira ya mbere ibaha ubushobozi bw'amahitamo meza ikindi kintu nakunze muri bo nuko bamaze guhitamo urungano rwabo bamaze guhitamo societe yabo bamaze guhitamo aho bagomba kuba nakunze iriya groupe yabo nakunze ijambo ririmo family n'umuryango yego cyane bamaze kwitegura rero TRC reka ku buhanga bw'ibyuma badufashe nk'uko bahanye konsinye bahite batuyobora tugaruke rero mu mwanya twibaza ndetse tunasubiza bya bibazo kenda bona baracyari kwitegura bahise bahindurana outfit urabona ko ibintu byaba barabiteguye neza nako babitegura neza cyane Thank you.
deny you. All of my blessings are divine, oh. When I look around, oh, all I see now you are, oh. To my daddy, oh, when he saw I didn't make him sweet, oh. This your grace, oh, in our door, it is big for me, oh. Your grace, they overflow from my head down to my toes. Yanni, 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 de chukune me. Your love is ever sure, I will let the whole world know. Jineki, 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 now you are the fun. Lord, you are great, Lord, you are great, you are ready to be praised. Cause he de happen as you talk on my back, thank you. Lord, you are great, you are ready to be praised. Cause he de happen as you talk on my back, thank you. One time, say, hey, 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 hey.
started punching, they give me the red. In the view, tell me where I find it. A bad thank you, bro. Therefore, I love them, you know me today. Heaven is how you get shower your day. I got a baby, show me the way. Denial, all of my blessings are divine. Oh, when I look around, oh, all I see now your hand. Oh, to my daddy, oh, when he's out, he didn't make us sweet. Oh, it's your grace, oh, in our door, he didn't speak for me. Oh, your grace, they overflow from my head down to my toes. Yanni, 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 bet you couldn't be. Your love is ever sure. I will let the whole world know. Chineke, chineke. Now you are the fun. Don't you are great. Don't you are great. You are ready to be praised. Cause he day happen as you talk on my bye. Thank you. Don't you are great. You are ready to be praised. Cause he day happen as you talk on my bye. Thank you. Rero wow eh mse mutuma nanye nshaka kuziga kubyina nanye mbonye peer pressure nawe yagumaje okay urakoze cyane na uragari ibazo urimo wibaza yego ngaho biwabaze nta kibazo biremewe namenye ukuntu twinshi cyane eh okay, baraza kutubwira niba batwakira. Ninde ubagurira ubwo ni nge niwe. Turi buze kwishakamo green. Ariko byanshimishije kuba urubyiruko rwarahisemo peer pressure nziza. Navuga ko iri positive mukomereza aho ngaho ariko mfite utubazo dukeye kugira ngo n'urubyiruko rudukurikiranye rusobanukirwe peer pressure ni iyihe. Ese ni iki? Nabaza umwe muri mwe ushaka gusubiza arasa kwakira micro atubwire ese iyo tuvuze peer pressure iri positive ubyumva gute murakoze njyewe icyo nita peer pressure iri positive no kuba icyambere no kumenya kwanze kumenya icyo ushaka koko kandi kigufitiye akamaro gukora ikintu nyine ubona gifite profit njyewe peer pressure yanjye iri positive nafashe iyo gukora umurimo w'Imana muri dancing family nagareho nyine n'andi nabanjije nyiri umwana kuko nagiye mbonamo benefit nziza cyane hari ukuntu tubikora abantu bamwe akagira turi guceza utubyina iby'isi goma muri guceza hariya ariko mu by'ukuri umuntu abafite ibanga rye ku mutima ntabwo tuba turi guceza mu by'ukuri tuba turi guhimbaza Imana kuko tuzi imbere yayo dufite ibyifuzo byinshi kandi ibyifuzo byose tuzaba imbere y'Imana irabisubiza bamwe batangiye
nkuko yabivuze mugenzi wacu ngo yaje bamwirukana ubu n'umubyinnyi wacu wa mbere mwiza abafite energy kandi kindi yaje afite ibyifuzo byinshi pe mana nawe arabisikwa mugire neza ibya mbere no kumenya icyo ushaka kumenya icyo ushaka icya kabiri nukumva ko aba bantu batona nako turi guceze turi guhimbaza imana ako dukwesheje imibiri yacu mu munota umwe urumva ushaka mu myaka 5 iri imbere uhereye ubu urumva ushaka kuzaba ugeze he urumva ushaka kuzaba ushaka kuba iki mu myaka 5 iri imbere kuba umuntu ushimbwa n'Imana ego ukora iki akazi kari specific kari ya guidance iyo kari ya maybe ndashaka kuzaba ndi docteur ndi urumva ushaka kuzaba uri iki okay maybe na muntu meye akubije umeze ababyeyi kera turabana muri premier ko ashaka kuba iki muzaba pilot bikarangira ibaye mu server nagahije ako nicyo kitugayije dreams gusa ngiyewe ikintu cy'ambere nshaka kuba cyambere yavuze nshaka kuba icyambere mu shimwe y'Imana haba iki nshaka gukora nshaka kuba umuntu wifuzwa n'Imana kandi nabantu ushimwa n'Imana ubifuzwa nabantu okay ya pressure tungubira bigufasha urimo uragendera mu rongo muzima yeah I try my best nasaba n'Imana kumfasha okay urakoze cyane umusaza wacu nawe ikibazo n'ubundi kirasa nikiwe aho utuye cyangwa aho uba ni peer pressure iri negative ni yihe uhabona iri negative muri rusange ibugarije urubyiruko muri iyi minsi ni ikintu kijyanye n'ibiyobyabwenge n'ubusambanyi ibyo bireze cyane kuko nkanjye natanga nk'ubuhamya hari nk'inshuti tutakiri kumwe bitewe n'ibyo nyine navuyemo nkahindura inzira bakagwa muri iyo nzira ugasanga rudi nyine twabaye amadage kubera ko dukorera Imana ariko nta kibazo reka tuyabe tuzi ko Imana turi gukora leta zadukoze isoni so urumva nayo urubyiruko izo peer pressure zirahari nyinshi cyane ntago bavuga ngo nizihari zirahari yego urakoze cyane n'uyu nguyu rero atubwire wowe aho utuye watubwiye ubusambanyi atubwiye n'ibiyobyabwenge peer pressure iri negative ubonaho utuye cyangwa nawe usenya no mu rusengero birimo mwaje iminsi ko mwigeze abatagatifu n'abarondora yego niye peer pressure negative ubonaho abaraho utuye naho usengero cyane cyane aho ntuye wenda peer pressure muzo batavuze bavuze ubusambanyi no kwiyandarika no I mean ibiyobyabwenge njyewe wenda iyo navuga nkunze kubona ni ikintu cy'ubujura sinzi niba mubizi urubyiruko ariko murebye no mu makuru murabibona abantu baberekana bari gukora ibikorwa by'ubujura n'ubugizi bwa nabi usanga benshi ari urubyiruko kandi babijyamo kubera nyine well iba ari nka result y'ibyo biyobyabwenge n'ibiki ariko nanone hari n'ababijyanwamo nuko babona inshuti zabo ziri kubikora bari kubashishikariza tubona amafaranga mu buryo bworoshye ni ikintu cyugarije urubyiruko nyine mu gushaka amafaranga mu nzira zoroshye bitagoranye yego urakoze cyane twihuse ni nk'iyihe nama wagira bagenzi bawe ntabwo ugeze watubwira inama wagira bagenzi bawe kugira ngo peer pressure ibe nziza ibe positive rwa rungano rwabo rube guided okay murakoze cyane genda hera nko muri societe mbamo cyane cyane muri université usanga abana benshi bari mu kintu cyitwa ibiyobyabwenge yego zamure micro ya muri weekend ahanini ugasanga nyine weekend ni muri club ni mu mayoga ibintu byinshi amatabi ibintu nk'ibyo nyine nabyo bigakurura n'ibintu by'ubusambanyi gutyo nyeka ko wenda ibintu byagiye bimfasha ngiye cyane no kuba mu nyine mba mu murimo w'Imana cyane hari nk'ibintu nyine utinya kujya muvuga ati hagize nk'umbona wenda na nari nagiye imbere ku gatuta arambona mu rusengero ndi muri ibi so bikagenda bidufasha so ikintu rero nagiramo inama aba urubyiruko rwo muri iyi minsi ikintu cya mbere muri make cyane cyane cyagufasha ni ugusenga kuko buriya niyo ushobora kuvuga ngo wakwikontrola mu buzima busanzwe bati ntazo nzanywa naki iyo peer pressure y'abantu urubyiruko rugenzi rwawe rufite imico mibi na udafite umwuka wera ukugayidinga ntago ahanini waba resista so ikintu cya mbere numva kuri njyewe ari ugusenga ukegereza imana icyo gihe umwuka wera arakuyobora akubwira ati
iki si cyo ikiniki. Yego, urakoze cyane Serge. Ndetse na Design ndashaka kuba bazabibazo namwe byose kuko ngo nabantu bakuru bagira pure pressure ngo harabasaza bahurira muri sport, harabakecuru nigeze guhura n'abakecuru bari mu rungano rw'imyaka 60 bari gutera story bakibukiranya ngo barabana. None bahita bavuga ngo uzi uriya musaza tubana ngo aza kuntereta. Nabo urubyo bahuye bagira pure pressure yabo. Oh, umuntu aramutse agize peer pressure mbi cyangwa negative peer pressure byakwangiza iki kwazaza hiwe? Reka tube realistic. Yes. Kugira peer pressure mbi cyangwa nziza navuga ko atari choice y'umuntu. Hari peer pressure nyine ni peer pressure ubyisangamo wamaze kubikurikira kuko wumva ko ari urungano ugomba kubana nayo. Ariko hubwo wisanze muri ya mico myiza. That's good. Keep it on, carry it on. Ubwire nabandi bayikomeze. Ariko wisanze mu mibi nanone ugire aho uri yarayizinga red light. Sibyo? Red light ubwo ni nk'iki ryatara ry'umutuku. Reka tuburira. Yego, tubikize nko ku muhanda. Buriya ubuzima muri ibigano tuzaganira no ku nzira yanjye ni iki? Ubu buzima turimo ni inzira y'inzitane. Utamenya uko ejo hari bumere, utamenya ejo uri buhure nawe. Sibyo? Rero muri uyu muhanda dutwayemo ikinyabiziga cy'ubuzima. Ugomba kumenya icyapa ugezeho. Ni urumva nimba ari icya 60 ukagendera kuri 80 byakanga byakunda haba ari risk yuko ushobora guhura n'impanuka. Sibyo? Rero byaba byiza nk'urubyiruko tukamenya our red light. Wa ukamenya ko hari ibyo uri gukora bikarengera kandi na Bible irabivuga ngo ishimire iki ubusore bwawe ariko rero wibuke kuzagira ute hari urubanza uzabibazwa. Rero nababwira ko turi bato ariko ntango turi gito. Ibyo dukora byose ibyiza turabizi n'ibibi turabizi kandi urwanda rwacu ni urwanda turi gushishikariza urubyiruko kwifatira imyanzuro. Murakoze. Yego, urakoze cyane. Tubaze Desange. Umuntu yagendera kucyo agiye guhitamo, urumva arimo aratubwira ngo nugera ahantu ukabona abantu si abantu ukwiye kuba uri kumwe nabo. Ese ubundi tuzi abantu tudakwiye kuba turi kumwe nabo cyangwa ahantu twagera tugahita twirukanka? Yosefu we yari afite mwuka yarageze kwa muka Potifari, uribuka ko yirukanze. Yego, ariko noneho uriya yari Yosefu twebwe dufitemo ba Victoire n'abandi. Ni hehe umuntu yagera agahita yirukanka atahangaha ntago hatuma nzavamo umuntu igihugu cyifuza n'umuryango wifuza? Yego, dufite amahirwe yuko twahuye n'urubyiruko rwigiye hejuru ho gato kandi basobanutse bazi Imana, batojwe Imana kuva bakiri bato. Dushobora kuzahura n'abandi rero batari nk'aba ngaba kuko bose barahari turabafite n'abana bacu. Icyo nababwira rero cy'ikigare kibi cyangwa cyiza nk'umubyeyi, inama nabagira ni ukwirinda ababashuka. Murazi ko hanze aha urubyiruko rwinshi rudafite akazi, kandi kutagira akazi egare kutaba ufite amafaranga. Murabizi ko kuri social media ubu ngubu nta bantu mbese ntago tugitwara cash mu mufuka, cashless, amakadi. Muzi ko mu minsi ishize hari abafashwe barakoresheje kadi bakajya biba amafaranga bakoresheje kadi, ngira ngo mwarabyumvishe barafashwe. Yeah. Barashutswe, ntibari abana mu by'ukuri, bari abantu bakuru bashishutse bafite ubwenge kandi bafite n'amafaranga. Ni ukuvuga ngo rero kwirinda amabwire ndetse n'abadushuka kukujyana mu nzira z'ubusambo z'ubujura. Umwana yabivuze neza ati ubusambo nabwo ni ikigare kibi. Arashara gushuka ati fata karte yawe nitukikoresha dukoresha amafaranga ntituzayikoresha mu Rwanda, tuzayikoresha hanze, kandi amafaranga tuzakoresha anyuze kuri kadi yawe tuzajya tukungukira 40%. Nukuri iby'ubuntu bica iki? Iby'ubuntu bitera ubworyi, bitera ubucucu. Ni ukuvuga ngo haranira gukora, haranira kujya mbere, haranira icyiza. Sibyo? Wirinde nukuri ahangaha nabonye turi abana bashishutse bafite ubwenge
bazi kugendera mu nzira nziza. Irinda umuntu gushuka, uzirinda ibyo byabwenge, uzirinda ubwo burara, uzirinda ubwo busambanyi, wifate wisunze Roho Mutagatifu ndetse na Mwuka Wera. Ndumva ariyo nama nabagira. Murakoze. Murakoze cyane. Turimo tugana ku musozi wo mu mwanya rero tuze kongera kubyina aho tubyinira Imana, ariko nanone tuna having a fun. Reka tubaze kaduhere kuri uyu n'uyu niwe badaherutse kuvuga. Ikiganiro cy'uyu munsi ni iki wungukiyemo? Murakoze. Ikiganiro cy'uyu munsi nungukiyemo ibintu byinshi. Peer pressure mu by'ukuri njyewe numvaga peer pressure yanjye ihora ari positive, kuko ni icyo nyine niyo goal yanjye nari mfite. Nungutse n'izindi ziri negative binyungura n'ubwenge bw'uko nkomeza gukomeza urugendo ko ndi mu nzira nziza. Yego, urakoze cyane. Murakoze. Njyewe ikintu nungutse wenda navuga ko nacyumvaga, ariko uyu munsi nyine bavuga ngo iyo ikintu gisubiyemo akenshi hari impamvu. Ikintu nungutse uyu munsi ni uko kugira ngo wirinde ingaruka za peer pressure, ni ukuba ufite nka goal cyangwa ufite vision, ufite ikintu ushaka kugera, hari umuntu ushaka kuba. Mwaje mubaza ngo urumva mu myaka itanu uzaba umeze gute, uzaba uri umuntu umeze gute. So nimba ubona ibyo bintu uri gukorana n'abo bantu bidashepinga uwo muntu ushaka kuba mu myaka itanu, nta nyine bigufasha guhita ubireka kugira ngo ufokasinge ku cyo ushaka kugera muri icyo gihe. So kugira goal, kugira vision nicyo cyadufasha kwirinda izo ngaruka za peer pressure. Nanone nkongera icyo mugenzi wanjye yavuze cyo gusenga. Bibiliya iravuga ngo ngambira gukora ibyiza ariko iyo bikananga imbere, ariko nanone ikongera ikavuga ngo nshobozwa byose na Kristo kuko ari we umpa imbaraga. So twebwe nkatwe ntabwo twihagije, ariko dushyigikiwe na Kristo, dushyigikiwe na Mwuka Wera, dushobora kugera kuri ibyo ngibyo twifuza kuba. Dushobora kwirinda icyo kigare cyatujyana mu bibi, ahubwo tugafokasinga ku byiza nk'ukuntu hano twahuriye mu murimo w'Imana mu kigare cyiza. Urakoze cyane. Mpera mikoro bariya basigaye. A TikTok question, sibyo? Rapid fire. Peer pressure negative, sanze aho wari uri ni iyihe, n'izo zakora iki? Peer pressure ntago yabura iri negative. Hari ukuntu uhita wiyumva. Niyihe n'izo zakora iki? Twihute nk'abajene. Niyihe n'izo zakora iki? Okay, hari ukuntu ubona inshuti mbi zikuzaho. So mu gihe ndi kuzibona aka kanya ndi gutekereza yuko ngombwa kuzijya kure ukuntu. Yego, urakoze cyane. Dusubize nk'abantu bari very smart. Peer pressure ari negative, ubona aho utuye cyangwa aho usengera n'aho wiga, niyihe n'izo zakora iki? Iyo nabonye navuga ngo no kubona niyo ubusambanyi ninza. Bibiliya nitubwira ngo iyo umuntu ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, bya kera biba bishize. So rero kuko atari njyewe uzaba uriho, hari umuntu uzaba uriho muri njyewe, nyaka ko hamwe na Mwuka Wera azamfasha kubitsinda. Urakoze cyane. Peer pressure yari negative, ubona aho utuye cyangwa aho usengera, niyihe uzakora iki nikugeraho? Peer pressure njye mbona ni social media. Niyo peer pressure njye mbona. Ewa, ni nayo mbona ikomeye kurusha izindi zose. Uzakora iki? Uzayiyiriza? Mbona ugukoresha imbuga nkoranyambaga gake gashoboka, ariko ni ukubaho nka Yosefu guhunga. Okay, urakoze cyane. Tugana ku musozo rero. Reka Serge, hari ubutumwa wumva waha abajene bose badukurikiye bujyanye na peer pressure ndetse na desange mu minota mike cyane, ubundi twongera rero tubyinire Imana. Bajya bakunda kuvuga ngo old is gold, ariko njye mba mbona ahubwo young is gold is everything. Hari igihe abakuze bifuza kuba basubira mu myaka mito bakagira ibyo bakosora. Rero twishimire ko tukiri abasore, hari ibyo twayobyemo, hari ibyo tumaze kwiga, ariko tugira n'Imana ko dufite abakuru batubwira. Rero ntango tugomba gutegereza cya gihe cya red light, reka tukomeze kugendera muri green light. Urakoze cyane. Reka Marie Desange nawe agire ubutumwa aduha nanone, ariko by'umwihariko wowe uri n'umubyeyi muri cadre y'ababyeyi. Ubundi babaje ntitwari turi kumwe, buri wese agiye kuza ahangaha agiye kutwereka agapa agiye kubyina ku buryo abamarayika n'Imana bahita bavuga ati aho ngaho. Nk'umubyeyi rero nagira ngo mbwire aba bana twahuriye ahangaha kugira ngo
icyo bifuza cyose bajye bareba intumbero zabo ku babyeyi. Nubushe bose turacyafite amahirwe, turacyafite ababyeyi. Ni ukuvuga ngo icyo ugiye gukora cyose, icyo wumva ufitemo intego mu buzima bwawe, banza wegera umubyeyi wawe. Nta wundi wakubwiza ukuri nk'umubyeyi wakubyaye. Nta wundi wakubwiza ibizaguteza imbere nk'umubyeyi wakwibarutse. Inama nabagira rero ni iyo kuvuga ngo nyambere, niba mbyutse mu gitondo, niba mfite icyo ngomba gukora, mbanze nsenge, ubundi ngisha inama umubyeyi wanjye. Murakoze. Murakoze cyane ku bwanga bw'ibyuma. Rero bagiye kudufasha, ninde ugiye kubanza kuza imbere? Okay, green, jya imbere bashyiremo rero indirimbo buri wese mu masegonda 50 agiye gukubita akantu kiwe, ubundi duhite dusezera. Twabanye kuri uyu mugoroba kuri Isibo TV. Mwakoze cyane, twizere ko uyu munsi abajene mwari mudukurikiye mubashe gusobanukirwa na peer pressure, mumenye peer pressure iri negative ndetse n'iri positive, ndetse mumenye n'icyo muzakora cyangwa n'icyo mwakora igihe ibigare byari bigiye kubagiraho ingaruka, kuva ngo ibintu bitangiraho ingaruka nziza. Reka mbe mbyihoreye kina none ukamenya kugira intego, ukagira icyo ushaka, ko nugira icyo ushaka nzajya ugera mu kigarizo tumenye ngo iki ngiki ni cyiza nakigumamo cyangwa iki ngiki ntago nakigumamo. Nshimira umuryango wa Bibiliya wateguye ino gahunda y'Umusamariya w'urubyiruko. Ibiganiro nk'ibi ngibi ni akagaruka, ashobora no gusura umuryango wa Bibiliya aho ukorera Kacyiru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zabo. Gahunda za Isibo TV zirakomeje. Nari Christian Abayisenga, shalom.